Luke, ngaho dukomereza ya nkuru rero. Uyu munyamabanga w'ububanyi n'amahanga, yibuke ko ajya gutorwa ngo abone uriya mwanya wo kuba umunyamabanga w'ububanyi n'amahanga w'Ubwongereza, abantu benshi bamuhaye amajwi ari Abongereza, ari Abanyekongo bafite Ubwongereza bwa Kongo, nako bafite ubwenegihugu bwa Kongo. Ngo Abongereza bafite ubuki? Ni Abongereza, ni Abanyekongo bafite ubwenegihugu bwa Kongo. Ngo nawe urasetsa, ngo ni Abanyekongo bafite ubuki? Sikengariwe, ni Abanyekongo. Umbajije ngo iki, Rocky? Harya agatuwarete wagasanze ahantu oncle yiyahuriye muri douche? Ngo iki? Harya agatuwarete wagasanze ahantu oncle yiyahuriye muri douche? Ngo iki? Harya agatuwarete wagasanze ahantu oncle yiyahuriye muri douche? Umbajije ngo iki? Muri iki cyumweru arwaye imibonano yanze, indwara y'imibonano. Narwaye imibonano. Ngo iki? Muri iki cyumweru arwaye imibonano yanze, indwara y'imibonano. Narwaye imibonano. Ibintu tunywa. Rocky we.